Hello, how are you? How do you feel? My name is Natasha. Thanks for watching my video. I love you. Mwah! Zanje mumeze mute nizere ko mumeze neza. Uyu munsi rero natembereye n'umushuti wanje muri Malawi, ni igihugu cyiza gifite inyanja, mbese ahantu heza, bafite ahantu henshi heza ho kuryoshya. Aha uwo ni umushuti wanjye muri kumubona. Ahangaha rero ni kuri hoteli bita Sunbird Copora, ni hoteli nziza abantu benshi b'abayobozi binaha bakunda gusohokeraho, mbese ni ahantu heza nyine bakorera amanama. Ahangaha nyine twahageze ku ruzuba rwinshi cyane, byari biteye ubwoba, izuba harashyuha cyane cyane, ariko iyo ni inyanja muri kuyibona, umva uyu munsi byari byiza cyane, mbese twenjoyinze Mother's Day, ngira ngo ubwato muri kubona kujya mu mazi byari biryoshye, kubera n'ukuntu hari hashyushye, mbese uyu munsi wagenze neza cyane. Muri Malawi rero niba utarahagera, ni ahantu heza cyane. Uwo ni umushuti wanjye, ni akavido gatoya namufashe muri Snapchat, ari bize ngira ngo muri kumubona. Aho ngaho hari kuri pisine, bafite pisine ntoya ariko si cyane, ariko ni ndende. Ubwo ubaye utazi koga nyine urabyumva, amazi ashobora kukwemeza. Aho ngaho rero twari tugiye koga muri pisine, turi kwirya, turi nindi gufata aka video ngira ngo muri kukabona, dore umwiryo. Ubu ni umushuti wanjye, ni umusisteri, ndamukunda cyane. Mwa nazareba iyi video nyine azabyumva yuko mukunda sana, ngira ngo muri kubibona. Twifashe aka video muri Snapchat, ubundi turimanyagura koko, dore aho ngaho ni njyewe. Dore umwiryo, birakaze pe, birakaze. Ayo mazi yari akonje bitewe n'ukuntu ari hashyushye nyine, wajyagamo kumva ibintu ni wane, umva twoze pe, turoga. Ego ko mana yanjye, tuvuye muri swimming pool twagiye mu bwato, ubundi tuzenguruka inyanja. Kubera izuba ryari ririho rero, izuba ryari rimeze nabi, ego ko. Ariko ngira ngo murabibona kuntu inyanja kuna ka video ko muri Snapchat nafashe, ntabwo inyanja iri kugaragara neza, ariko aho ngaho muri kubibona, muri kubona amazi. Byari byiza, byari byiza nshuti zanjye. Dore nguwo umushuti wanjye. Niba utaratembera muri Malawi uzatembere, ni igihugu cyiza gifite uduce twinshi dukora ku nyanja, kandi hari amahoteli menshi meza cyane, ahantu wasohokera ukaruhuka, umva mbese ibintu bikagenda neza. Aho twari turi mu bwato murabibona, twari tugeze kure, turi mu nyanja hagati, turi kwiruka, ubwato bwirukaga, umva turi kuvuga ati tibaze tuguyemo, twibazaga aho ngaho se ubwato buramutse bupfuye ubu byagenda gute. Ubu twavuga ngo twaguye mu nyanja, aho ngaho muri kubabona, twari tugeze ahantu kure, twamaze mbese nyine nko kugera hakurya, ubwo bahita guterana ni ku nkombe, kaya ntago mbizi, ntago mbizi bizi, utwo ni utunyoni, niba ari utunyoni, niba ari uduki, twari twiza, ari twinshi cyane, dushimishije. Aho ngaho ngira ngo muri kubibona, twaje kujya kwiyakira. Uwo mukobwa rero twari turi kumubwira ibintu atwakiriza, ibyo atuzanira, umva bazi gutanga kiya, bazi kwita ku bakiriya. Byari byiza cyane, umushuti wanjye bamusobanurira ibyo atuzanira. Ahangaha rero komande yari ibonetse, wa mukobwa twakiriye agarutse abizanye. Uyu mukobwa ni umwana mwiza cyane, azi gutanga keya. Yatwakiriye neza, kutubaza murumva mumeze mute, murumva mumuguye neza, mwisanzuye ahantu mwicaye.
abantu bo muri Malawi batanga kiyapi bakwitaho ngirango ibyo murabibona byamirikaga mushitsi wanjye ati ngahaguruka ubundi nkicara neza ubundi nkabihatwari dushonje aha ngaha byari nko mu masaha 12 z'umugoroba inzara yari imeze nabi ubundi umva turicara turabirya koko twabiriye inshuti zanjye ngira ngo muri kubibona ahubwo nduva ntangiye gusonza Malawi ni heza pe ni heza ngira ngo ibiryo muri kubibona iyo nkoko umva yari iryoshye cyane muri kubibona bwa butangiye kwira hari hatangiye kwijima amasaha yari yagiye mbese uyu munsi muri make watubera umunsi mwiza ushuti wanjye yatangiye kuvovora inkoko umva byari byiza cyane pe byari byiza kuri uyu munsi mwakoze ndabashimiye